Bagafata icyemezo cyo kujya gushaka iyo Mana, iyo Mana yagutabaye, iyo Mana wabonye, nabo bakifuza kuyishaka ko batika twakiretse Umwami n'Umukiza, dusanze ubuhungiro nta handi buri, dusanze kumenya Imana ari bwo bwenge. Bigatuma bakihana, bakaba abakristo, bagasanga Yesu, bagakiza ubugingo bwabo. Ariko kubera iki? Kubera ko Imana yakumurikishije mu maso hayo. Hanyuma iyo mirimo n'ibitangaza, cyangwa se uko kuntu wabonyemo Imana, bigatera abandi gukizwa, kumenya Kristo. Amen. Reka dusenge. Imana himbazwa, shyirwa hejuru, uri mwiza, uri igitare cyacu, igitare cy'amahanga. Ndagukunda Mana. Duciye bugufi dusaba imbabazi, tubabarire Mwami, tubabarire duteze ibiganza ibyaha byacu, tubabarire Yesu. Mu mwuka wacu ibyari bikitwanditse, byari bitubaruyeho nk'ibyaha mu ngeso, muri kamere, byose bivemo mu izina rya Yesu. Kamere ive muri twe, ubuzima bwacu buhinduke, ubuzima bwa gikristo buhinduke, imibereho yacu ya gikristo ihinduke, dushobora kugenda dukiranuka, dushobora kumenya ko Yesu ari hafi kugaruka. Haleluya, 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 haleluya. Igitare cy'amahanga, gitare cy'amahanga, gitare cy'amahanga, gitare cy'amahanga, aho kugira ngo inzira yawe imenywe mu isi, utugirire imbabazi, uduhe umugisha. Yo haleluya, utugirire imbabazi igitondo, uturebe neza, utugirire imbabazi, utumurikishirize mu maso hawe, utugirire imbabazi, utugarukeho, utugirire imbabazi, tubabarirwe, utugirire imbabazi, amazina yacu yandikwa agumya mu gitabo cy'ubugingo, utugirire imbabazi mubyeyi, utugirire imbabazi Adonayi, utugirire imbabazi Mwami. Haleluya, igitondo ngo utumurikishirize mu maso hawe ni henshi Mwami. Oh, utumurikishirize mu maso hawe yo mu buryo butandukanye, mu nzira zitandukanye, utumurikishirize mu maso hawe. Turashaka kukubona Mwami, ntawakubonye nkaguma uko nguko yari ameze. Nawe akubonye, utumurikishirize mu maso hawe. Haleluya, tukubone Mwami, tukubone mu mateka yacu, tukubone, tukubone, tukubone mu buzima bwacu, mu mibiri yacu, mu ngo zacu, mu rubyaro rwacu, mu mibereho yacu, mu bihugu turimo, tukubone Mwami, utumurikishirize mu maso hawe, tukubone, tukumve, tuguhishukirwe Mwami Yesu. Ushimwe kandi Mwami, kugira ngo ubugingo bwawe bukizwa bumenywe mu mahanga, abanyabyaha bahinduke, bamenye ko hari Kirisito watanze ubugingo bwe, ko watanze umubiri we, watanze amaraso ye kugira ngo bihane, kugira ngo amahanga akire, amahanga yihane. Urakoze Mwami, ndagushimiye, habwe icyubahiro nyir'ibihe. Yewe haleluya, haleluya, amen, amen. Shima Mwami.